Pigia Bwana makofi. We'll be right back.
Acha tupige tena bwana makofi mazuri sana. Na tukishukuru kwa yale yote Mungu ameyafanya kwa ajili yetu. Pale msalabani yote yamekwisha. Basi to mimi nitatumia lugha ya kimama kwa sababu na mengi nitaongea lakini kwa muda mchache. Na kama kuna mtu fulani ambaye asikie kiruga tutajaribu kumsaidia. Na tuharakishe wakati sababu mnajua tuna ibada nyingine afternoon. Tunataka tukumbae wakati mapema na tu rudi nyumbani tujitayarishe na baadaye turudi kwa kumsifu na kuabudu. Lakini kuna nyimbo ambayo imenisaidia sana, imenibariki kwa wiki hii. Kisema mshindaji Mungu mwenye mamlaka nguvu za. Acha niombe waimbaji tafadhali tuimbe kidogo tu baadaye na tuendelee kwa kushiriki meza ya Bwana na kusifu pia na kuyatafakari yale makuu ambayo Bwana ameyafanya kwa ajili yetu. Iyo Yesu Kristo atazuka. Gufa yari yafuye. Kandi siwe warubaye wa mbere ufuye. Ba Abraham bari barafuye na ba Mose na ba Eliya n'abandi benshi. Ariko Yesu Kristo niwe wabaye umuganura imfura bubazutse. Iyo atazuka Pawulo aravuga ngo kwizera kwacu kwari gupfubye kwari kurangiye. Semeni haleluya. Tena Bwana asifiwe sana. Basi acha waimbaji waimbe kidogo baadaye na tuje kusoma katika kitabu na tukiendelee. Haleluya. Mshindaji mwenye mamlaka yo nguvu za mauti na dhambi Yesu bali mshinda. Shangilia Yesu bali mpupu ukaribu sata kurudi atuchukue sote. Mshindaji mshindaji mwenye mamlaka yo nguvu za mauti na dhambi
kazika alifunikwa na giza kubwa siku ya tatu basi ya tatu Bwana akafufuka walinda kaburi walilogopa mule kaburi ni Yesu kazika alifunikwa na giza kubwa basi ya tatu Bwana akafufuka walinda kaburi walilogopa Walikiri Baba Yesu Asante. Soza mugezo mugere Yesu Kristo yarazutse. Amakuru ni impamu Yesu yigeze gute yarazutse. Nimuve ngo amena. Basi twashimana magambo nk'atatu cyambere nuko idirektoro ciza uyu munsi Imana ihagucurahiro. Cyakabiri dushimira uyu munsi dasanzwe ukwibuka cyangwa se kuzirikana ibyo Yesu Kristo yakoze ku musaraba kuzima bwacu. Maniseravuze ngo kera wa musozi twawegeraga ngo kandi wa musozi twarawutinyaga waricaka arongera ngo kera twagiraga ibyiringiro byo kubaho kera twagiraga imana rurema kera ngo ntabwo twagiraga amasezerano ariko kubwa Yesu Kristo ubu ngubu twahawe amasezerano kandi natwayijiyemo tumukomere amashimenshi aho niho hari ishingiro ry'umunezero wacu hari n'ishingiro ry'umunezero hari n'ishingiro y'agakiza aho no mu ishingiro ibituma duhimbaza uyu munsi iyo bitaba guhimbaza kuro kuramya ntibiba biriho kwe duhimbaza tuba tuvuga imirimo Yesu Kristo yakoze ku musaraba hanyuma tukavuga ibyo yadukoreye twebwe twaramya tukava kubara ku Imana yapfuye akazuka hanyuma akaba ariho iteka ryose turashimana rero kuko yabidukoreye nta kiguzi na kimwe dutanze niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo hatagira n'umuntu n'umwe muri iyi si uzabyirata cyangwa se ngo yirarire cyangwa se wenda ngo abyite ko wenda hari ruhare abigizemo n'ubuntu twagiriwe abantu bagifu ubuntu barasigaye bari inyuma cyane bari kure n'ishishi bakuri kugirirwa n'imbabazi nk'abandi bose tumekombolewa kwa neema ya Mungu bila kitu chochote si kwa fedha ama si kwa dhahabu bali ni kwa neema yake Kristo n'urukundo rwose rwayiteye kudukunda kaza mwisi na tuzirikana niho hari shingiro y'umunezero wacu ari namashimwe gusa abantu barabiyobewe mu mitekerereze ntibaje bitahurwa bigarure babirebe babyumve uburyo turaba gaciro imbere y'Imana kandi tutadukwiriye ejo mu ndamye usoma ahantu nibaza ngo kuberi nimba Adam yari akoze icyaha kuberi iki Imana itakreti itakoze ikindi kintu gisha kugira ngo arimo twebwe dukomereza ariko bikaza kutugiraho ingaruka biravuga ngo Imana yari yategeka kuva kera urari umugambi w'Imana Pawulo aravuze mu Efeso aravuga ngo turabe Imana yaremye ngo itureme imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo ngo iyo yaturemeye kuva kera biraduha tugendamo byose n'ibya kera reka twongere Imana amashimwe cyane tuyishimira ku biro n'ibitangaza dushimira n'abashitsi twabagira uyu munsi Imana yereze umugisha twabonye benshi ko bagiye babakira abo yatandukanye Imana yagire neza ushobora kumwihariko cyane Madame Revera Eric yazikiri ikomeye muka Revera usiga bateranira mu gitondo akaza guterana natwe mu rwezi mukisha nawe mwagendanye
kandi ejo twari kumwe mu kiri Yohana twarahuye arambira ati ndagiye ariko nzugaruka mu gitondo uzobishobora nimpanga nabandi bari inyuma ba babuto banandi ba arambira ati uzobipanga ariyo mpamvu uzubona za blaming iteka ba mama baba bagira weakness bagira tege kibaza bikura ndamira madabu nti bagize umugisha uteye ubwoba kwa twarabanye je sinza mbere reka byose abagabo baza bavuga ngo uko kabaravuze akabararimize akabategereje ejo bese kutubayeho tugende tukore iki muri gahunda so imana izo gushana n'ibashimiye ndese madamu bizimana kuva kitengero harabashe kutumire bwacu cyangwa se bwitorero mwagiye mubona go amateraniro dufite imukanya rero uhere mu nyine rakomeza n'ingoro ngoroba yo kuramira guhimbaza turashimye neza umugisha kumwa ikindi kumusaraba niho ibintu byose byarangiriye tuza gutinda dufite ibintu byinshi munsi reka dusome ijambo rigufi gusa turangiza gira tuze gusangira intego y'uyu munsi ni ugusangira ameza y'umwami uruhimbi hajya mwibuka abasaza ngo bageze ku ruhimbi abasaza ruguru yandirimbo sinje sinyise nuru kandi iki niyo serima cyangwa se niyo serimo niyo jambo niyo materaniro yisakoze yanyuma yo gusangira hanyuma asiga n'ijambo narimo bitekereza mukareba ngo kubera iki mu bintu byinshi Yesu yakoze tuzi kubera iki ijiranye n'igaburo ryera ariko kigenda kigaruka buri gishye cyangwa se ingaruka kwezi ingaruka mwaka ingaruka munsi ingaruka saha kubera iki kandi ari ibintu byinshi Yesu yakoze kubera iki turagera mu mihanda ngo kuzura abapfuye cyangwa twibuka ibitangaza Yesu yakoze tugende hari twati Yesu yazuye abantu murabizi yakije abarwayi ari byo tu celebrate tukagenda tugaruka kwifuro ryera impamvu ni nuko ni isezerano Yesu yagize gute yasize yaravuze ngo nubwo ngiye ariko mujya muhora mugira gute munyibuka kwibuka rero kwanje kuri mutazibagirwa musangira umubiri n'amaraso kuzageza igihe nzagira gute nzagaruka iki ni igikorwa kiri continue ikomeza kuzageza Yesu agarutse nimvuga ngo amen niyo mpamvu rero uyu munsi niyo ntego uyu munsi kubizi special Sunday kuko bisanzwe uyu munsi ari umunsi w'ifunguro ryera duhimbaza turamya kugira ngo usange ngo twibuke Yesu ibyo yadukoreye basi tuendelee katika kitabu yarukamo Yohana mtakatifu sura ya 6 mstari wa Yohana 15:54-56 Yohana injili ama Yohana mtakatifu cyo 6:54-56 dusome Yohana ibice 6 duhere ku murongo wa 50 uyu ni wo mutsima umana kuva mu ijuru uyu dufate nka Yesu yari kwaganira n'abantu uyu ni wo mutsima yangwabereka w'amana usufa uva mu ijuru kugira ngo umuntu urya ye gupfa gato nimufashe ka kapisi kamwe wenda hano kugira diakoni umwe na nyirasika mwere murebe ikintu cyasambuye amateraniro abantu barasara twebyibuza namahoro kamwe gusa karahagije
twebyibuza tuba dufana amasambu abana gafa amadeni abana gafinka abandi mu rugo nyine umukuri urebye mu rugo umwe nibyo afawe bo bifatika cyane ariko byibuze abana gafa umutima ukomeye abandi woroshe kuva kera abantu asanzwe afa umutima kandi akanaje umutima nabarebye gutyo ukuntu umusa neza mbona niwe mwariye abatahuriye nijoro mu gitondo bakazindutseho byashize nigeze kugira ngo itengenke zo kurya none umuganga arambwira ati ariko uzurya umutsima kibukeye ati buri gitondo ntiyari yanyandikiye neza kandi ati nutuboga bene tunyine tu kuva mbayeho iyo prescription ya muganga narayikunze narayikunze pe uduta mu gitondo nagasima gashushe n'akaboga zaje kunanira nyine ariko nagerageje uyu ni wa musima ukwese akababwira ubereka uyu ni wa musima wamanutse uva mu ijuru ndava Yesu nanze kwitanga urugero yako avuga iwe yivuga uke abati uyu ni wa musima wamanutse uva mu ijuru kumva ubusima avuye mu ijuru kuzumera kugira ngo umuntu urya ye gupfa kugira ngo umuntu urya ye gupfa apana guhaga ari difference y'umusima guhaga guhagisha nako n'umusima wiki urinda urupfu nisha musima wamanutse va mu ishuri nimugira apeti mukandya mwebwe mukagira apeti kimuzofa kandi abantu yari kwabwira abantu Yesu yari kwabwira iyo discours murabazi n'abasadukayo n'abafarisayo n'abanditsi n'abanyamategeko abantu basomye bibiliya barayirangiza barayisesengura barayikunkumura bahita hasi sinkibi byanyu ngo mwagiye hano hari ngo kwa kavoma abade 4 n'abade 6 n'abacikije nabize primaire ngo bari muri université what's that si suit yumwe tawo skuza biteyino zidani za formation aibo kugira ngo umuntu abe umufarisayo koma nanufa hari amategeko yego amuntu kwenza kwiga abayuta allo nibe se kwabwira ninja musima wagiye mu juru ndagaruka no birashitse none wewe ati jewe ukamusima ndi umusima titwari duhari ariko urebye nka kubera ko batekereza wenda nkwara vya tika reka manyuregira numve kamanyuri murebe ko bimanyurika murabona byakunse ibi wobise mesa abantu niyo mpamvu Pahoro yavuze ngo ubwira ubw'Imana burakomeye atukuzwe ngo Imana kwiyerekana nk'umuntu ikamamazwa mahanga yose ikemerwa nivuga ngo haleluya uriya ari gihe tuba tublaminga abantu muri bibiliya ngo abayuda nabo ngo bari barananiwe ngo barabaza ifu tidutekereze banyamuza bose ati tukurye nimuri barahera hehe kandi mu mategeko y'isi tawuze by'umuntu keresa banani n'ubishisho iri aha nge mutsima wavuye mu ijuru umuntu narya uwo mutsima azabaho iteka ryose kandi umutsima nzatanga kugwa bari mu isi kugira ngo babone ubugingo no mubiri wanje n'umubiri wanje ako yesa kaga tsukuri finyole iri finyole iri seri gute yumvikana sobanutse hari abantu bavuga langage ariko za umviri tari sophistic ita dasobanutse ififitse ivose ififitse nija musima wavuye mu ijuru uzarya tazofa kandi wa
gusima mbabwira bavuye mu juta ngubugingo c'est moi niche comme ça musimbe bitangaza ibiganiro abayuda baje impaka bati le judaïsme les juifs baje paka mbese uyu yabasha te kuduha umubiri we ngo turye niko niko we wo urasere kuva ngo wenda wenda tunabyemeye aba bayuda bose buzuye hangaha bose bokurya none tunabyemeye nishakira mvuga naje kumwagira sabati okay je uko ndumutsima nimuze mutamire yeme uko bamwe bona bafata hari amaze amanyira ngumara nkuko hari nabandi gahira uko nuko ro musima ngo bona mufata nano nano gato baha ndi ngona rya imuve ndangashye Yesu kwabwira tibumfi baje paka wa motanga ubiri wawe tukorya gute Yesu arababwira ati nukuri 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 ndababwira yuko utarya umubiri wawe n'umutana w'umubiri wanje ngo munywe namaraso yanje nimunywe namaraso ye ntabugingo mba mufite ntabugingo itangaza muri gitondo abantu batazabegera ifunguro ryera ngo barye umubiri wa Yesu Kristo namaraso yiwe sibyo hamuna uzima mulele muhemure gusa mufite ubuzima bwa hano muri Nairobi n'ahandi hose mwoba ariko uzima bwiteka tagufite kwakuze badutera ubwoba cyane murabizi twese ndese nize kumva bitangana urugero gye kimwe ngo hari ubwo basengeye ngo ifunguro ryera ngo hamhabura n'umuntu n'umwe ngo horimwa ukuye ngo no uhamya abantu bazabatanga hari ndute ngo habura n'umuntu n'umwe ngo horyegera bizabaye passe siko zavugira ruguru ngo bize gusengera ngo umuntu yize gusengera ngo ifunguro ryera ngo kubera imbaraga arafite n'ubushobozi bwinshi una revive ngo bantu bose ngo bararehunga ukubera ibyaha ngo bari n'umuntu uryegera ayayayayayay bibiye yavuze ngo utegera umubiri wanjye tangwe n'amaraso sibyo tasana tana ubugingo tana ubusima tana ubusima mulele iyo ni tangazo komeza urya umubiri wanje urya umubiri wanje akanywa amaraso yanje urya umubiri wanje akanywa n'amaraso yanje abafite ubugingo buhoraho forever eternal life nanje nzamuzura kandi nanje nzamuzura ku munsi w'imperuka zamuzura komeza kuko umubiri wanje ari byo kurya abantu bazozuka mwumve hano tanzu ya kabiri abantu bazozuka abantu bategereje kuzuka sibyo na abantu baba en communion baba mu buzima bwo gusharinga bwo gusangira urupfu rwa Yesu Kristo imibabaro ye n'amaraso yiwe ibyo yakoze ku musaraba babizirikana babitekereza iteka ryose bamara bakabizirikana dukoresheje ikimenyetso Yesu yadusigiye abo bire yavuze ngo bazazuka umunsi w'amateka. Alo cyane bora sifuye sana amen komeza kuko umubiri wanjye ari ibyo kujya by'ukuri ngibyo kujya by'ukuri umubiri wanjye ibyo kujya by'ukuri n'amaraso yanjye ari ibyo kunywa n'amaraso yanjye ibyo binyobwa ibinyobwa bigezweho muri 2023 uko abantu binyere barasaza cyane ngo ari imbuto ngo zavumbutse ngo ari mu mixinga nimba ari iki ngo umutobe wa bavanze nibyo bimuza mufanga ngo yo imineke ni nanasi sinzi nibiki bagavanga kandi biri kubyusha murewe kuto bagabo bameze kurana wo bazabanga umutobe w'imbuto siwo muzabanga Si za fanta za coca iki byose tuntu. Bibiliya yavuze ngo ibinyobwa byo kuri byemewe. Sibyo? Bigezwe ku bantu bose ku isi yose. Nick na Marx. Kandi mu mateka woje gucuruza amaraso muri restaurant. Haro yanwa.
kandi bari bizaza mu ryo dirinya kuri Yesu ishimiro muva mu idini muhunga idini muva mu ryango muva mu bintu bidafatika ibintu bizumanya mutoya mu gutinda mu magrupe mu bimina abantu barahangaraye ngo bamukimina ucadesa ucadesa sa muntu akikora hasi ngo bamukimina abandi ayo ayo muti mu nzibizumbi bi binga siyiwe sise wayubatse sina se wabo mugito no sakirateka hello munazana ngwe nyumba ni yenu amase kagira gute mwe muri Yesu hello abana ugera basara bishingwa muri yuwene yuwene nino yuwene ni nayo nations naho ni mwisi ni hano nations ni ndiyo kwinjiza mu njuru ba Obama na ba Trump na bantu zibara bose banani ba butrezi bandi bara bose ba secretary general tawo bokujiza mushu by force habimuse ka arko Yesu yakoze ikintu cy'abagabo mukomera mashi hagaba bararutanwa buriye nyamamvu musabubona
twabaye ingare ingare zo mu mwuka nibe ni gucyo ni ibintu twishinikirijeho twemera asifiwe sana je muzima busanzwe nzanumva ari amahoro ariko muri ibi hari ibintu muri dakunda bidashoboka yewe murebe ijuru ba Obama batopima ngo barakomanga murebe ingabo z'abanyamerika ukuntu ariko nta oza wazo bavuye ngo ukingura pasiporo dufite niki nagakiza twagize gute twasigiwe utagafite tazishije nimuvuga amina ikindi tazazuka tasha kuzuka ibindi ureke ubundi twishiriye twigiriye nabi ntabwo Yesu yigeze asiga avuze ngo tureke kwambara neza kwisokoza kurya neza kurimba inkweto ndende n'ingufi tacho Yesu yasize abivuzeho karuvate z'umweru n'iz'umukara tacho Yesu yivuze uzobe ubikeneye subire nkasira rwawe nushaka uzobe n'inyombya madowa dowa ta fa kwa gusa ubushaka twentashe bitubwiye kaje ashe bzombwira wa James kanje nawe duhe n'umuntu ari inyombya cyangwa ari inzobe kurashe twobitindaho inkisi nisho ntana habena in minute n'umuntu utumwe twebwe niwe mvuze twegeranye hariya wenda mu paruwasi iri haruguru habena 5 minute mu bitontwara n'umuntu utumwe nibyo cyangwa umuntu ngo yambaye igikanzu kugaragara gikubura hasi nashaka zocinjize muri mutaru kizakizana n'ibiti agende yikoreye nimba bishoboye ni uburenganzira bwe gusa afite Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe mu maraso ye yaramwemeye akamwizera birahagije mwakira ijambo ry'Imana tugeze mu mwanya wo gusangira kuko twatubivuze
Thank you.
Asante sana, keteni chini.